Rwanda com na dotuma biri kwamamaza mwegeresha. Byari kera. Ntukwiye kuba umusangiza w'ijambo, kandi dekisa dekisa. Ariko ntuyikuremo, mana yanjye we. Ni ukuri niba warahita musura, agahita muhobera. Hamwe na The Kiss mu gitaramo nitwicwa n'irungu. Ku ruhande urabona ko nawe agira ati: "Nkuyemo akanjye karenge." Uraho Theo, ariko urasa neza. Uri Theo se? Reka uri umuherekeza, niba uri umuherekeza ngayigira gutya. Aha nimumushimire, yaherekeje neza. Uyu rero nahoze muvugaho, urasa neza, ndabona rwose uri umusirimu, ariko ufite na ka 040. Ariko niba utari Theo nawe wigire gutya. Ati ndasiganwa, reka nongere mbere ku rundi ruhande gusa ugezemo hagati. Reka nongere ntera uraho hano umusore wirabura neza no kuri kamera ni original. Ubundi rero buriya ngo abantu b'inzobe ngo ntabwo bari original, ariko iyi ni original, ariko ntabwo ari urukarwa rw'ibishingwe, ndabona usa nanjye. Gira hirya nawe rero. Ati reka reka si uraho nawe ko wirakaje. Ubonye data ko ari ahangaha, umvuze nabi yakwereka. Uri Theo se? Ariko ufite amenyo meza, ntabwo wabuze byose, ntabwo uri Theo w'imbeshyi. Uraho nawe, uraho Theo, uraho urakomeye. Harya urinde wandi? Nta n'ikivugo ugira, nta n'ubwo uzi so. Igira hirya, umuntu utazi sinamushyingira mushiki wanjye. Uyu rero ndabona uraho Theo, ariko uranasa neza, ndabona rwose wanajya n'inama. Aha reka mbahunge. Urabona nawe uraho Theo, utagira ngo uvuye mu bandi. Uraho neza, urasa neza, ariko wari kuguhinyinya sha, uraseka neza rero byari kurushaho kuryoha. Noneho nagira ngo rero abasigaye mutere namwe mwigira imbere. Hari abantu babiri bari basigaye hagati, mutere namwe mwigira imbere. Ariko nibagiye kukubaza ko witwaje igihuru, ukunda ubuki, ubwo ufite icyo upfana n'inzuki, ngo nibagushimire wamenye icyo ukunda, wimenye ingeso. Burya ngo ugira umusegura agonda ijosi, we yamenye ko ntawe urisegura, araryigondera anaryisegurira. Ngaho nimwigire imbere maze muhagarare aho ngaho. Rero ndabona abasore beza babiri, ariko kandi nkabona uwo mbona uruhara rwamaze umusatsi no ku ruhare. Niba atari Theo, arongera ateye intambwe asubira inyuma gatoya, ubundi ndebe ko ibyo navuze ari byo. Aha data, mubyeyi mwiza rero, Theo wigira imbere, wongere utere intambwe. Nguyu Theo, nguyu umusore mwiza, nguyu igituza cy'umunihiro, nguyu ibitugu bibasha umuheto. Mwamubonye, umusore mwiza w'isura nziza n'ibisate igomba basubire, nimumushimire. Igira hino, igira hino, igira hino. Data mubyeyi mwiza, akaba ari kukugana. Reka nongere mushimire ikindi kintu. Uyu musore namubonye, ndamumenya. Iyo nshyimbo uyihereza umushyingira agufashe, ntabwo ugiye guhangana kwa data, iwacu ni amahoro. Iyo nshyimbo yimuhereza. Noneho n'ikindi, uyu musore namubonye, ndamuzi rwose, arinze angana atya nta mukobwa uramwirukanka inyuma mu bitugu, amufata amashati, amukuramo akamitiweli cyangwa indezo. Uyu musore ni imanzi, nimwongere mumushimire. Muri Yesu arabazi. Mwigire imbere gato maze musenge, ntabwo mwahura byose. Nimwigire imbere gato. Ariko kandi Theo, nagira ngo manze nsabe uwo nabonye witwaje uruhu rw'urukundo abanza azamuka hirya, hari amataragi akumvira niba koko biriya byicaro bigukwiriye, ubundi ubanza uve mu nzira. Ubundi ahasigaye ibyo ni ibyegera. Burya ngo nta ngabo zitagira umutware. Tambuka neza mubyeyi, tambuka. Ni ukuri ugane hariya, uzamuka ayo madaragi. Uko uzamuka ayo madaragi niko Theo azamuka mu cyubahiro tumugomba mu muryango. Ubundi ahasigaye abo basore nabonye n'abafite n'isoni badashaka guhagarara imbere y'ababyeyi. Theo, uretse gato hindukira umurebe gusa, araza kukubwira niba bikwiriye. Noneho naza kubona ariko araza kuvuga ati: "Kujya hapo." Icyo ni igiswahili. Nabonye yaranasomye. Zamuka witonze rwose. Zamuka witonze. Aha noneho nuza gusanga hakwiriye Theo, urahindukira umurebe, ubundi ahasigaye umutunga inkoni, umubwire uti: "Kujya hapa." Ngaho Theo murebe, ati: "Kujya hapa." Ati: "Nabonye ari sawa." Noneho rero aba basore ngo nimwegerane hasi, kuko umwuka byaramwe Imana yarebye abasore basa neza, kuko murasa neza. Noneho rero mubaye mutisiga ngo mwisange, ngo mwisangize, mwisigire, mwisasire, mwisegure, byaba byiza kurushaho. Ubu muracyakunze amandazi? Ubu muracyashaka kuryama mukumbagara? Muracyashaka kurya nabi? Ubu koko muracyumva mugikunze ibishyimbo na capati? Ariko mwana yanjye we, ubu se mbasengere? Ariko igitaro ntabwo mitaka abarebana impuhwe, namwe muhumura arabazi. Ngaho batatu hariya, abandi batatu hariya, ubundi asiga murinde inkiko za shobuja. Ndabona amadakika agenda dusiga. Data mubyeyi mwiza, nagira ngo nsabe yasibo ishinzwe kurimbisha mushiki wanjye kubitera amatondo, ubundi hasigaye mushiki wanjye aze kuza guseruka muri iki gitaramo. Kandi muraza kwihangana, ntabwo agenda nk'amaguru asa rwose imvura n'umuyaga, agenda amateka mfize akabihogoza mbyeyi. Ye, nimuza kumva rero umubavu udasanzwe utamye mu gitaramo, ubwo araza kubaserutse. Abadafite ishyari baze guhuza ibiganza, abafite ishyari baze kwimyoza, abandi baze kubika umutwe bawuzunguze, ntacyo bitwaye. Murakoze cyane. Usa neza, usobetse neza, wamaze kuba umukwe, wahawe igeno ryo kugira umugeni muri uru rugo. Maze rero Theo, reka nkwibutse ikindi: umuryango wakwemereye umugore, ntabwo ari umufasha. Umufasha aragatsindwa, agufasha kurya, yamara kwishuta agahindukira ugasigara wishyura. Uramenye rero ntazaba umufasha, azaba umugore, kuko umugore agusegura inkokora, inkoko zikagenda zibika. Nabonye wegamiye uruhande rumwe, reka ngushakire amegamo weguke. Nawe nabonye ugeze ibigero, kandi warakoze cyane ko utaciye inkerera mu cyamo ngo wicire mu cyaha hafi wimuke muri tobandi. Icyo nacyo ndakigushimiye. Ngaho nimuze ibiganza mushimire umukwe. Abo ni barumuna banjye, ngaba bamurinze bya bisore bitagira gahunda. Wababonye? Nuza kubona ko ari ngombwa ubashimire, mu gihe utarabashimira nabo nzi neza ko utabacaho, ndabazi ni ingabo. Ngaho nimukingire mushiki wanyu sha. Naza kubaha ubuhenda bwenge cyangwa uduhenda abana, ntimumwemerere, ariko naza kubaha itike izabageza muri hoteli y'inyenyeri 5, muze kumwemerera. Ngaho Theo, gana imbere, gana imbere wigaragaze ngo uhaye rugari, nanjye reka mbe ninywera amaso. Aha Theo atambuka, ariko kandi yumva akomeye cyane. Iyo nshyimbo bayigufashe, iyo nshyimbo bayigufashe. Noneho rero Theo, hagarara uretse gato. Theo, banza urebane na baramu bawe, mubanze murebane mu maso, ubabwire uti rero, ubabwire inkuru y'umugabo nta bwenge. Nta bwenge yagiye mu ijuru asiga urwandiko, ageze kwa Petero, Petero ati reka reka ntabwo waca, asubira inyuma. Setako nawe rero, nawe ndaje kubwira ibya Setako. Setako yagiye ibwami asiga urwandiko, asubira inyuma, ageze ngo aranarufashe, ararutosa, arugera rwatose, kurusoma birananira, bamusubiza inyuma. Ngayigaragaza mushiki wanjye. Rero nagira ngo nkundire wigire imbere, utambuke, tambuka neza, utambuke neza, kandi aho ugana ni aheza. Uvuye iwanzu ugiye wowe imanzi. Urabona umusore mwiza w'igituza cy'umutana, urabona umusore mwiza w'ibitugu bibasha umuheto, urabona yuko rwose ugiye ibuntu. Nguriya rero uramugana umusanga, nawe azagusanganiza ibyiza. Noneho Theo rero, abo basore, abo ni barumuna banjye, ngaba bamurinze bya bisore bitagira gahunda. Wababonye? Nuza kubona ko ari ngombwa ubashimire, mu gihe utarabashimira nabo nzi neza ko utabacaho, ndabazi ni ingabo. Ngaho nimukingire mushiki wanyu sha. Naza kubaha ubuhenda bwenge cyangwa uduhenda abana, ntimumwemerere, ariko naza kubaha itike izabageza muri hoteli y'inyenyeri 5, muze kumwemerera. Ngaho Theo, gana imbere, gana imbere wigaragaze ngo uhaye rugari, nanjye reka mbe ninywera amaso. Kazi babwire ko unafite uruhare kuri ya hoteli nziza cyane yitwa Convention, ubabwire rwose, ubandikire bazajye ntawe ubatangira. Aturaho sha, ati warakoze cyane, ati ariko bugeze no guhoberana neza uzi naho ukora. Ngaho igana no ku rundi ruhande, uwo ntabwo ari ikinege, ushatse umugore mu muryango wikwije rwose. Ngaho ngukorera, ngaho bamenye ikiza kumbwira ko bamenye. Ndabona nimero y'inkweto bahindukira basiga mu neza gukora amasuka y'umuhinzi. Ngaho uretse gato, aha n'uwo hepfo ngo bamushimire. Aha ati nawe rero burya umugabo ni nkundi, kandi nabonye mwaranakuze. Ati nimwakire. Theo, uretse gatoya. Noneho rero bashaka, dore Theo abahaye igikwiriye, nabonye mwana asetse, mwamwenyeye, mwanyuzwe. Ngaho mbona nimero y'inkweto murenga, nimunamusura muzajye mu bashyitsi. Ati rwose, ati dore nguwo turakugabiye, turaguhariye, turakweguriye. Noneho Theo rero, abaramukije mushiki wanjye bose bamwitazaga, ugiye kumuhobera mufungane bukwasi, mwenda amazamu hagati yanyu, muhane imisaya, nushaka n'umukore kuntu uvuge ngo mwa. Ngaho ngo mbahaye rugari, ngaho nimwegerane, nimumusatire, musatire umwegere yumve igituza kinepa kurusha amatora Rwanda ko umuntu adodoma birwa bamamaza. Mwegere sha. Mukuru ngo umusatire abyimbirwa, ati kuko Imana turaboneza umugore mwiza, atari ku ufite n'amata kabasha inkanda. Aha, arakoze cyane, arakoze cyane. Noneho nahindukire nawe uhagarare nk'uko uhagaze bihari, nazamura ikiganza maze azihindarike, ubundi ushyiremo ikimenyetso. Ati rero, ati. Uriya musangiza jambo, dore ko amagambo agira injajwa, yahoze atubwira yuko twitwaje igihuru, ati kandi niyo wasanga ubuki buke. Zamura ikiganza juru, zamura ikiganza kandi uzihinjarike. Abone urukwiriye. Ati mugore mwiza, nkuko urutoki rusumba izindi ntoki, rusumba zose, ariko murutisha abandi bose kandi ukaba usumba bose imbere ya bose, mwite mu ikoraniro nk'iri ngiri, imbere y'imbaga ingana gutya, ndabagusumbishije. Maze rero baguhuze ibiganza bagushimire. Nimuhuze ibiganza mushimire abageni. Aha noneho rero nagira ngo noneho niba urwo rurabo koko rukwiriye kandi rukaba ruraza kudufasha ko gukomeza kunezerwa no kunezeza mushiki wanjye, nagira ngo noneho urwo rurabo urushyikirize mushiki wanjye, maze nawe yihumurize, yumve ukuntu urukundo ruhumura. Ngo nibamuhereze, muhereze di. Ati mugore mwiza rero, ati umwanzi aragafata arongowe, ati humurize wumve, ati ongera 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 ongera, ati nuza gusanga bihumura neza uhereze marene nawe yihumurize, yumve uburyo kwibyara bitera ababyeyi neza. Ati ati we, ati none ongera mare, yongera yongeze, maze turamufasha, uturamufasha ntacyo bitwaye rero, ukomeze. Barakoze cyane rero, bagize neza. Nagira ngo nsabe rero uwatwaje impano Theoneste yateguriye umugore we ayitambukane. Reka bamanze babafotore, reka bamanze babafotore, noneho ubundi yasigaye iyo mpano ze kuza kuyitambutsa. Aha maze Theoneste, nudaseka amafoto arashya. Hari abantu nabonye babikoze arashya, bakomeza guserera n'ababafotoye kandi bamurenganya. Ujye usekamo, nabonye unaseka neza. Noneho uteguye impano rero yateguriwe mushiki wanjye ayitambutse. Ati mugore mwiza, musanze iwanyu, ati ndagushimira ubupfura, ndagushimira ubugwaneza, ndagushimira urugando, urugunga, ineza iganje wangaragarije. Ati wankoze mu gihumbi numva umumbetse mu kitarumba, ati nabyishimiye cyane. Ngaho maze muhereze, maze ubundi maze mujye musekamo. Ariko Theo, hari ikintu utamenye, uzi ko kubera ukuntu useka neza ugiye muri banki baguha inguzanyo nta ngwate, wajya useka ukabyara. Jya usekamo ntacyo bitwara. Ntutinde kubicika. Maze arabavuga Yesu, arabavuga Yesu, arabavuga Allah, arabavuga Imana, twese tugire tuti MC Dekisi mu rw'imisozi igihumbi. Harakuranye Mana yawe. Babanza umuhobere, umuhobere ni ikiru, umuhobere ni ikiru wiciye akikomana. Iyo ati mugore mwiza, amataka bashingana bavuze imbanda igihumbi rwanda rw'uruhebuza, ati umwanzi ukogana akagushyanga, ndagira ngo mukunde dukomere. Amashyi, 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 amashyi. Ariko ntuyikuremo, mana yanjye we. Theo, ni ukuri niba warahita musura ngahita muhobera, niba warahita musura ngahita muhobera. Aha none umva rero, nabonye uzi kubyina, tugiye kurushanwa. Nakubwiye ko nanjye mbizi, ukajya umva nebukira nebukira, murantinza muganga, uranahira muganga ukabyara. Abagabo bakunda icyubahiro. Igihe Theo azaza avuye mu kazi yananiwe, uzashyushye amazi uyashyire mu ibase, nakugeraho umubwire yicare mu ntebe yiguriye. Okay? Turi kumwe, sibyo? Ati ndi noneho umubwire ashyiremo ibirenge, uko wakunda ugenda ukoraho gake gake usa n'umumasa, ahita avana ikofi mu mufuka akakubwira ati mugore mwiza, tujyane mu cyumba, ujye ufata aho ushaka n'ubundi ni ibyanyu. Urabona kwishyura. Mwishyure, udakomeza kuvuga neza, komeza kuryoherwa. Theo, abagabo n'icyaka byabaye ku bintu wanjye, oya rwose reka kwisanzura. Ntacyo bitwaye nawe nagagira mu gikoni uri kimuharira. None wa mfura uzamura ikiganza upepere, uraho neza uku upepeye rero niko ugiye kukizamura usezera abakobwa bose nabonye aha ngaha bimwenyuza ngo wasore sebe ngo wagira ngo wasore sebe ngo wagira ngo urikinira. Zamura ikiganza ubaseze gute. Sinakinaga. Ati: "Murabeho, murabeho, murabeho mwa bakobwa, no muzabona abanyu." Ati: "Nanjye iwanjye namubonye." Noneho umva di Gervais, zamura ikiganza kirimo impeta, abasore bose nanjye ndimo, udukatire ku mugaragaro. Ati: "Murabeho." Ati: "Murabeho." Ati: "Niko bigenda." Noneho uhita umuhobera, ubabwire turi uwanjye nguyu, ngo umuhobere imugwemo, umubundi umukore mu gihumbi, ubundi utari guhita rumba mugwemo sha. Ati: "Gake gake, pole pole."